yitwaga gutunga umugore. Ntabwo mbyambye. Ese kuri ku video jambo. Kera kwari ugutunga umugore. Relax. Sana kaino bwangu ujumwe. Ubu ngubu wana munsi ni runaka na runaka bashakanye. Ça fait plus pareil. Izi mpamvu twabaye menshi. Umugore. Ese uwo mukobwa yitera inda ku giti cye cyangwa n'imwe mu byo ibyo ntabwo tubireba. Tubireba! Kuki tutabireba babes? Ntabwo ikora gutya ngo njyewe Christine mureka nitera inda. No! Umukobwa ni nyampinga babe. Generation turimo yabaye yakuye amaboko ku bakobwa. Igitsina gore kibobrije yo gushaboringa kugira ngo gisurvive muri ino situation. Abagabo ni kimwe cya kabiri cy'abagore mu isi bebe. Barasora iri misoro ntabwo ihagije. Uwarekura n'abagore bakagenda bagakora. Imisoro kwizikuba. Nakubwiye ngo tureke kubigira kuri. Umugore tukamubeshya ko tugwa. Umugore tukamubeshya ko tugwa ijambo. Nawe ejo mu gitondo akajya mu kabari akagura. Niba mutenda on some partly. Ntabwo mvuga kubabaye ko nabi nabi. Ariko hari amahitamo batari bafite kuko kiriya gihe amahitamo ntabwo bari bafite. Kuko ntabwo yarahari. Yarahari. Yarahari pour les mecs. Yarahari pour abagabo. Yarahari pour les garçons. Yarahari pour eux. No kurebera ibi bibiri. Ntabwo tugomba kurebera justement. Reka ntabwo tugomba kurebera. Deja wowe. Ucajinge. Deja wowe. Deja wowe amaze kuba lave. Muri servo. Ahubwo wowe wasigaye inyuma mu mateka. Babe! Okay. Ikaze kuri YouTube channel ya Chris Hoza ariko murabizi ko tuganira ku bintu bigiye bitandukanye yaba ku kujyanye n'imyidagaduro aho dusangira ama reaction video ariko hari n'igihe tuganira no ku buzima bwanjye bwa buri munsi cyangwa se bwacu kuko akenshi ukunda kuzana ama video mu ma vlogs cyane cyane abantu bakatukurikira ko mu buzima bwacu bwa buri munsi bumeze ariko no mu biganiro rimwe na rimwe nkeneye igitekerezo cy'undi muntu iyo tugiye kuganira ku ngingo iza gusaba ko wenda numva ku ngingo utumva mbatumva nuko bashaka kumenya nawe uko ibitekereza okay anyways mugiye kubyumva of course bitewe na titre y'iyi video n'ibyo tugiye kuganira so ingingo yo muri iyo video twa turimo turayigana actually tumaze iminsi tuyigana hano mu rugo rero ntumbaze ukuntu bidufashe muri aya masaha tuvuga ati uzi n'ikindi reka tubiganize abantu bacu hano kuri YouTube nawe tubwire ukuntu babyumva tureke kubyihererana ahubwo ifo kubivuga iyo urugo rugiye gusenyuka iyo ngingo izamu akenshi ntabwo mvuze ko fasa batugiye gusenyuka ahubwo baze kudufasha batubwire cyangwa se badufashe kubyumva cyangwa wowe bagufashe kubyumva kuko cyangwa nawe bagufashe kubyumva kuko hari umwe muri twebwe ukeneye ubwo bufasha on sait pas qui
sibyo wasanze twembi ashobora kuba ari wowe cyangwa se akaba ngewe cyangwa ari twembi tugomba guhuza hamwe tukabyumva kimwe. Okay. Ok, ingingo rero nkuko muri kubona kuri cyacu katureke gutinda mu magambo. Iyo murebye urugero filime cyangwa se seri cyangwa se mugasoma amateka y'ukuntu abantu kera babagaho, cyane cyane none tugiye kwibanda ku gitsina gore cyangwa se ku bagore cyangwa ku bakobwa muri rusange, tukareba aho bavuye n'aho twegeranye abakera ababyeyi bacu, ababyeyi b'abana bacu, ababyeyi b'abana b'abanyo wanyo ya nyine ababyeyi ibisekuru byacu, right? Tukareba abo babyeyi cyangwa se abo ba mama bacu cyangwa se ababyaye muri icyo gihe, tukareba n'abakobwa b'iki gihe bagezweho bo muri 2021. Haje iterambere, haje n'uburinganire, haje ibintu byinshi ku bagore, ku gitsina gore bigiye bitandukanye. Ese tubona byaratumye batera imbere, byaratumye baha agaciro kurushaho, byaratumye bubahwa cyangwa se biyubaha kurushaho tugereranyije n'icyo gihe cya kera. So yaba uri nimburi urubyiruko, nimburi umumama, nimburi umukuze, ibitekerezo turabishaka hano kuko iyi topic twe turi kwivuga mu rubyiruko, ariko natwe turi mu majenerasi atandukanye. Oya, nibyo. Hari ikintu abantu batumva, hari ikintu nawe utarumva, uri gusobanura ibintu. Okay, tubyinjire wumbiye. Hayarite nuko hari abantu ba buri generation, buri generation izana ibyaha, urumva? Rero icyo nshatse kuvuga ahantu dukunda kujya impaka buri gihe nuko wowe ushaka kumva ko generation yawe iri mieux kurusha izahise, kandi ta jamais vécu izahise, urumva? Uviva le présent. Uri kubona ibyo uri kubona ukabona. Noneho rero ikintu kimbabaza cyangwa se ikintu ntumvikanaho n'abantu bamwe na bamwe, sosonde personne baza ugasanga ari kujija ngo ubu ngubu se mieux ngo kera c'était encore. Vuga ikinyarwanda babe. Ngo kera byari akavuga ngo abantu bari ubu ngubu bakavuga ngo kera byari bikaze cyangwa se ibya kera se ntabwo byari byiza. Ubu ngubu nibwo tubayeho neza. Ubu ngubu kubera ko hari uburinganire, ubu ngubu kubera ko umukobwa abasha kujya ku kazi agakora ayo masaha, abasha kujya kwambara ipantaro cyangwa se akambara ijipo cyangwa se akajya kuri plage, akumva ko aribwo buzima bushimishije kurusha, urumva? Ariko mu buzima busanzwe iyo ugiye kuganiriza umuntu mukuru wahise, umukecuru uri gusaza, we eske abyumva ate? Uko wabyumva? Iyo akubonye se we agutekerezaho iki? Ahubwo se we umugezemo ukamujyamo wumva yumva te situation y'iki gihe? Okay, babe, reka mushyire mu ijambo gato, sibyo? Ikintu mpora mubwira bugiye tuganire kuri iyo topic, urumva? Ni evolution cyangwa se impinduka, urumva? Impinduka ntabwo iza ahantu hadakenewe. Impinduka, reka mubwire kuri ibyo byose, umfashe, reka musobanurire inshuti y'Imana. Reka musobanurire, urumva? Iyo mpinduka izo options tuvuge kera abakobwa bambaraga style imwe y'imyenda n'urugero, amakanzu ingutiya zigeze ku birenge n'urugero, umukobwa wambaye mini baramurebaga bakamuvuga ngo uyu nguyu yaricuruza cyangwa se nta n'umwe wabagaho kuko izi yari hari jene abahoze kandi abicuruza bahozeho nyine, ahubwo mu buryo bahozeho twumvikane. Umukobwa wicuruza iki gihe cyangwa se wicuruza gakirage, erega umukobwa wese wicuruza ntabwo ariko forcément abari bebe iyo topic turayijya, ariko nayo ndiri kugusobanura kuri ibyo bintu. Kwicuruza rero kugira ngo nkubwire ngo nkubwire aya banza wumve neza ko kwicuruza kuvuga ngo umukobwa wambaye mini ntabwo ari forcément idahari, ariko kera niko bamujajingaga bebe. Mwiki utari kumva impinduka zaje turi gutegeka, turi kwivuza ko n'impinduka ziza mu mitwe y'abantu, ko abantu batabona umukobwa wambaye ijipo ngufi cyangwa ndende ngo bavuge ngo ingwe arashaka gufatwa ku ngufu n'urugero. Hari abagabo bafata abakobwa ku ngufu agati ngo ni uko yari yambaye, urumva? Ni ibintu byose bigomba guhinduka mu mitwe y'abantu, ntibakareka gukoresha izo stereotype. Impinduka nkubwira zaje ugasanga umugore afite shwa cyangwa se amahitamo yo kujya ku kazi cyangwa ntahage, yo kurera umwana mpaka acutse cyangwa akamusiga muri creche. Impinduka zaje z'uko abagore bashobora gutwara imodoka
kera wa hari nibihugu n'ubu ngo bagore batwara nk'ibihugu bimwe n'amwe by'abisilamu mu nkosore nimba nibeshye izo mpinduka zigenda siza abagore bagahabwa amahitamo yo gukora ibyo bashaka zaje zikenewe kuko abagore bafite izo nzozi zo gukora n'ibyo bintu ahubwo ikibazo utumva ahubwo no hari ibintu utumva iyo uvuze gutyo ushatse kunyumvisha ko iyo bavuze ngo umugore mu gihugu ntabwo yemera gutwara imodoka utekereza ko wasuzuguye umugore cyangwa wabuje umugore kwide plaza ako se ninde kugira ngo abuze umugore uzi impamvu mwamada atwara ese tuzi impamvu abaperezida benshi batwara ngira kuko bafite abakozi ahembanye hari abantu rero umutekereza mukumva ko evolution yajije gufasha abagore no au contraire evolution yaje iri gukandamiza abagore ndagusobanurira ubyumve neza kuko ibyo bintu ntabwo nyumva evolution impamvu yaje iri gukandamiza abagore umugore yashakanaga n'umugabo nta kintu afite umugore we yabaga iwabo ari umukobwa tuko bakamukwa kikomkopa bakamukwa ndabasikatesibike bamara kumukwa kandi agasezerana ivangamutungo c'était obligé ntabwo kera habagaho option ebyiri urumva umugore yabaraga gukobwa n'umugabo icyo gihe iby'umugabo byose bikaba bibaye ibyana iby'umugore uno munsi isa pasqua aujourd'hui nimba umugore ntabyo afite ajya gupropose iyo mitungo ntabwo asezerana ivangamutungo sinzi nimba uri kubona ubona ahantu isi igeze kandi noneho bwa buringanire tuvuga ku kazi njye mwaje deja travaye n'abagore urumva hamwe umugore ahembwa 75% % kuri salaire y'umugabo ibyo ni byo uri kubyumva kandi les impôts ça reste la même chose umugore yishyura impôt yafata vacances zimwe n'iz'umugabo etc rero icyo gihe bakubwira ngo politiquement bafasha abagore kugira ngo bongere imisoro mu gihugu no mu miryango ariko le respect ku bagore yatakaye umugore yabaga ari umutima w'urugo kera ababyumva ukundi banyomoze umugore bien sûr il y a toujours eu abagabo b'ibigoryi batubaha abagore babo sa sesiyo n'uno munsi barahari kandi babakoresha amahano babatuba kandi abagore bagasubisa ibyo bintu ntibagire aho bajya no kurega urumva ariko hari abagabo bamye bazi agaciro k'umugore akavuga ati se ma femme agaciro k'umugore bingana no kumugumisha mu rugo ntabifuza kujya kwigasanga nta shuri ry'abakobwa rihari amashuri ya mbere yabaye ay'abahungu nyuma abakobwa bagiye baza mu mashuri le monde du travail amashuri y'abagore yahoze ahubwo uvuga ngo le monde du travail abagore kuko baba bajya gushaka akazi ari gusaba ari tendance haba hari tendance y'uko umugore asabwa iyo ruswa y'igitsina kugira ngo abashe kubona akazi peu importe de la situation iyo ni attirance sexuelle de côté iri naturelle nyine kuki yivuze iyo iri de côté urumva ngo kera yariho n'uyu munsi iriho n'ejo izahora rero umugabo wa kera yarindaga umugore ibyo exactement kuko yabaga azi ko ashobora kuza tendance nk'iyo ngiyo ku mugore ugiye gukorera umuntu runaka kwevita ko haza ubwo bintu byo gucana inyuma ku mpamvu z'ubugoryi akavuga ati je travaille assez mfite amafaranga je préfère yo gukora mu gito amanywa n'ijoro nkinjiza nkaganya yo twari kuganya turi babiri hanyuma ukandarira abana what iyo logique urumva iri nziza cyane ok ni nziza pour icyo gihe ariko nk'uko nakubwira none izo mpinduka ziza kuko zari zikenewe be mbisubiremo izo mpinduka ziza kuko ziko zari zikenewe baki none se urabona tutabwiga twajya gukora niho ubona no niho uviva wowe niho ubona ari byiza ariko nibura mba nzi ko ndi guparitisipa niyo mitungo turi kuvuga ushobora kuba nzi ko nibura mufasha ariko sikuba kwese ese uzi impamvu muri wowe bashyizemo ako kantu ko kumva ko ugomba guparitisipa iyo ni mo kle bashyize muri generation y'uno munsi kugira ngo umukobwa nawe yumve ko agomba guparitisipa ariko meme avant
umukobwa a partir du moment yabagabana n'umugabo n'umugabo umugabo déjà yarouwe uri kubyumva neza ibyo ndabyumva nibye byose byanjye ndo urugero be duhuye muri kiragi urumva ntabwo nkora umukobwa mu gukora ntibiba urumva ni wowe wirirwa njye gucurisha ubucuruzi ubusugize ikibazo nuko twese rero tugwe muri puberi abana barabwirwe baraburaye ariko bebe bashobora kujya gukora tugafatanya ibibazo bibaho umuntu nta muntu utegura igize ikibazo ariko utegura ngo ndamutse agize ikibazo nuko nakubwiye impinduka baragiye barabona ko bagabo babohereza mu ntambara bakajya gupfa bagafungwa ugasanga umugore asigaye mu rugo duto tufaso at the end of the day afite ari kumwe n'abana bonyine uwo mugabo cyangwa ibuye ryamuguyeho ari ku kazi ari kubaka none se ubwo abana baratungwa n'iki ngo rero je pas toi de travail ni ya realité mwanga kwemera urumva ya realité mwanga kwemera mu buhe buryo nuko umugore urumva umugore iyo amaze gupfakara nindi story umva mena ugomba kuringira kumfakara kugira ngo ugire ikintu umara ugomba kugira rega n'ubundi urakimaze sinzi impamvu aho ugomba kugira icyo umara umugore icyo amaze ari ukubyara akaguma mu rugo iyo ni opsiyo yawe ariko dushaka ko habaho opsiyo nyinshi abadashaka kubyara n'abagabo zahozeho ababyara umwe bagasohoka zahozeho nibyo wavugaga kare odeta nyine nicyo cyiza cyane izo opsiyo ariko rero icyo nshatse kukubwira nuko iyo hariho option hakazaho na evolution ariko hagumaho n'umuco est-ce que tu d'accord imico yose ntabwo ari mwiza no mais si tradition zose urazizi umuco wose ntabwo ari mwiza ariko umuco nyine niyo mpamvu ukura chico popo rero iyo umaze kubugiza bugeze ntabwo usobora ntabwo usuzugura ibyo waturutsemo ntabwo mbisuzugura ariko ntabwo ruvuga ngo no Let's not explique. Ntabushaka kumbwira ngo ngewe ngo kuko ngo uno munsi ubasha gukora kuko ngo uno munsi ubasha gukora ngo ushatse kunyumvisha ko umugore uguma mu rugo akaguma mu rugo ari umunyamahano. No, ntabwo ari umunyamahano. Ariko se yifuje gukora nawe akabura urugo. None se byagiye kugushakwa cyangwa se kugu ahubwo meza kuki abagore bagiyemo byagiyeho ubu byagiyeho ubona ari izihe ngaruka bizana ku bagore ubu ngubu biriho umugore ari afite tukwabi kujya dushaka nibura umugore azi ko subiza ingaruka hari nziza n'imbi ese turazizi ushaka kumbwira eshanu mbi ariko ukiri gushaka kujya kumbwira reka bikabiriho kuko ariho ndi guterura kuko wowe ibyiza ni ukuvuga amafaranga ariko amafaranga independence mu buhe buryo ko umugore adahari cyangwa atabashije n'umugore yabasha kwidemuya agakemura ikibazo runaka umugore yabyo ari umutima w'urugo umutima w'urugo economiquement ntabwo bishatse bifite icyo bisobanuye niyo mpamvu umugabo kera ukoreraga amafaranga umugore akajera ya mafaranga Paske kera bakoraga lo maximum barespekta umugore kugira ngo adahura n'izo ngaruka kuko zamwicaraga reputation ugasanga ubuzima bwe bwose burangiritse kuko umukobwa wabyaye je suis désolé umukobwa wabyaye iwabo atangira unyumva nabi ni cicatrice à vie oui c'est cicatrice à vie noneho rero icyo ngicyo kuko kera bagenderaga ku bintu bibiri ubusugi urumva bakareba imico y'umukobwa hanyuma umukobwa bakamukwa ibya mirenge ndetse akagira parti totale yose ku mugabo niyo ngo amafaranga imitungo tu elle avait le droit à tout ariko si iyo droit kukitagenda ngo igere n'ahantu noneho rero uno munsi babwiye umukobwa ati ugomba kuba independent ugomba kwitura ntabwo ari itegeko ni option bongeye kandi ni byiza merci iyo option maze kuyongeraho rero umukobwa wo mu mutwe icyo yumvise ni iki je dois m'en sortir
niyo moyo yishize mu mutwe. Donc qu'est-ce qui se passe à ce moment-là? Je ne sais pas si je suis un homme. Ça a toujours été. Il y a un peu de temps. Isambu akamuhinga inka akamwubakira ndetse akamufasha no gukora ubwo sauf que hano umwana wa hano agomba kwidemera kuko asanga waba kodesha naho agomba kubona akazi akitunga smike ntabwo ihagije chol pra urumva rero différence ihari ni différence ari nuko iwacu twebwe umukobwa ni nyampinga babe mukobwa ni nyampinga none wa mukobwa we akomba bamwigisha guteka bakamwigisha kuboha ibiseke bakamwigisha iyo mico twagira ariko ni tukagenda narigiye écoute igihe reka tujyane n'igihe t'inquiète pas isa hiya cyari ya yindi sauf que relax upa no Clément numéro 2 et je vous n'ai pas Clément numéro 3. Mais
ikibazo ahantu kigera nuko iyo abana bamaze kugwira kuba batatu kuri wa mukobwa ya pamoya yuko abana babaho twose rero nimba mara bazuma harimo abandi bakobwa babiri kuri babana c'est quoi la vie d'après iki kibazo twarakiganye muri abdo niyo mpamvu ndi kukubwira ngo ino generation turimo yarekuye abakobwa generation turimo yabaye yakuye amaboko ku bakobwa ku gitsina gore yabandoniye igitsina gore noneho igitsina gore kibabujije gucaboringa kugira ngo gisurvive muri ino situation kuko nta gufasha nta gufasha buhagije bafite bwo kugira ngo bubakurikire bubafashe kubaho bubafashe bubumvikanishirize iyo droit yabo ahubwo ahubwo bagerageza dosanso sortir kuko ubuze ikintu cyiza sibyo ubufasha burakenewe ariko ntabwo direction iyi siècle cyangwa se iki kinyejana kirimo cyangwa se natwe urubyiruko muri iyi generation turimo iyi direction ntabwo ari mbi ntabwo ari forcément mbi kuko turi kwiadapta n'igihe turimo n'ababyeyi bacu biadaptaga ku gihe bari barimo urumva nk'uko muri iyo fase nakubwiye ngo urugendo turimo SQD action ni nziza ahubwo vuga uti ni nka social media harabayikoresha neza cyangwa nabi harabayangiza hari nabo yubaka harabaza abamiliyoneri kubera social media hari n'abamwe basaza bakimara none se utekereza ko nyine social media yaje gufasha kubaka cyangwa ije gusenya kuki tugomba kuyishakira tite yaje kuko umuntu yayihimbye akayituraho nk'aho kuko ubwenge bw'umuntu bwarihimbye umuntu yashakaga iki kuko uwo muntu yashakaga iki n'abaho bavuze ikintu kizima rero umuntu umwe yaratekereje avuga ati kubera iki iya depite na meki basora c'est même pas assez abagabo ni kimwe cya kabiri cy'abagore mu isi bebe barasora rero imisoro ntabwo ihagije uwarekura n'abo bagore bakagenda bagakora imisoro ku izikuba nakubwiye ngo tureke kubigira umugore tukamubeshya ko tugwaye ijambo nawe ejo mu gitondo akajya mu kabari akagura ntibamutenda on s'en bat les couilles ok reka tuvuge ikintu cyafasha rero iyi si turimo kuko tuyirimo c'est trop tard ntabwo twasubira na hera ntacyo bizakora ntabwo abakobwa bose muri 2021 twabaho nk'uko mama yabaye ubu se trop tard ariko ntacyo twabikora tout ce qu'on fait ni ukurebera ibibi biri ntabwo tugomba kurebera justement deja wowe wamaze kuba alarme muri serivisi ahubwo wowe wasigaye wateka ku buryo utumva ko ni urugero abakubakije mva bo babayeho nabi tema ko wowe ntabwo mvuga ko babayeho nabi ariko hari amahitamo batari bafite kuko kiriya gihe amahitamo ntabwo bari bafite kuko yari ahari pour les mecs yari ahari pour abagabo yari ahari pour les garçons yari ahari pour eux urumva hari amashuri yari ahari wa pilota wajya mu ndege watwara icyogajuru watwara tank waba umutaximan umugore gusa ariga nimba barashyizeho ko abagore bagomba gupiyoma ntabwo ari kugomba ko banshyizeho ko bagomba kugira iyo tuwa mu rwanda abakobwa batwara barahari ni bake kurusha abagabo ariko kubera icyo ushaka kumenya impamvu ejo nshinga ko bahari ni ukubera ejo mushiki wakubwiye ngo ushobora gutwara indege ntiwabafiye ubungubu iyo utekereje ukareba iyo uvuze ngo barahari hano ugiye ukaganiriza uwo mukobwa wumva vuba yakubwira ibyiza gusa buri gihe hari kote nziza na kote mbi merci rero niyo mpamvu uri kubwira ngo turi mu isi iri kugenda isaza none uko isaza tugenda dukoresha mwaya zose dufite kugira ngo dusiyuhe rero uko tugenda dukoresha mwaya zose dufite kugira ngo dusiyuhe hari n'abantu bari hejuru cyane badukoresha nk'imashini kugira ngo barusheho ibyo ndabyumva kuko bo bareba lebiye kiyonti bareba umubare w'igitondo umwana uzaba akivuka nusanga mu myaka icumi umwana ukivuka bakubwira ngo
uzajya ujya kumukora mu amagi n'urugero c'est un exemple cyangwa se ukajya kumukora mu kumubeta no ifu y'igikoma cyo gutunga abantu runaka wenda tuvuge hari igihe kizagera umubyeyi akazajya byara umwana wo kubaga minyama c'est un exemple Je suis un peu plus grand. Il y a une chose qui est une valeur. Parce que c'est pas normal, Ou, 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 ou,
Est-ce que tu comprends? T'inquiète, nous connaissons bien de Shoboy. Bah justement, nous connaissons bien de Shoboy. Quand il était tellement bien, il était obligé de bouger, il a fait ça pour rigoler. Ariko umuhungu we abamaze kuzenguruka abandi batatu. Numva ngo mu mutwe nuko tumeze mu mutima nuko tumeze. Turi bikoko. Noneho rero bwa buringanire wabwiraga. Totensi kumukobwa wameze nk'umuhungu. Ntabwo umuse kumukobwa kuba kwameze. Ariko ni wa mukobwa. Wa mukobwa wari amezi atatu kuko wamugiye hejuru ukigenda ukajya gushaka abandi. Sinshaka ko arira andi mezi icyenda twita umwana utazamuhindezo. Sinshaka ko twita ukorera ubuzima bwe bwose abyeye umwana atifuje. Niyo mpamvu tugomba gushaka ibintu byafasha abakobwa nimba ari ibinini nimba ari ibiki. Umukobwa ngo yifuze. C'est dommage. Kandi turi muri sosiyete tuba abakobwa batifuza. Umukobwa ntabwo abona icyo yifuza pe. Umukobwa ntabwo akunda uko ashaka. Umukobwa ntabwo akibona ntabwo njye nkunda uko ashaka. Responsible dire. Umukobwa ntabwo aviva sa vie nkuko yifuza. Ubizi ute? Bazakubwira muri koko. Ntabwo we. Umubare mufashe kubera ko umukobwa sosiyete imubwija gukurikira ibiriho. Noneho yakurikira ibiriho agafata ibije. Iyo obligation iri kumugira sinzi. Agomba gusurviva. Comme tout le monde. Mugihe mu myaka 50 yashize, ntuvuga none ni umukobwa atajyaga mu isoko. Niki cyago bagutuma yifuza iyo iPhone atayiboye. Est-ce que comme yo bari cyangwa kuba no rugero iyo ndebye ukuntu uyikorana mu ntoki nuko nabandi muri kuvuga ngo yirengwe no rugero ubu bwo muri isi wibunze sinzi ko bari aho ishime ko ihari ishime ko mashini ari ishime ko mubwira ngo ihari mubwira ngo irahari ishihari ishime ko haje ibyuma haje jimba urumva j'aurais bien aimé yo kuba idahari comme ça je m'occuperai encore plus de toi ou pour de toi quand je connais yo qui pas téléphone. Covid, j'ai 2 ans. 2 ans, tu as encore 1 an. Il y a un an. Mais quand vous brillez, 1 an. Personne n'y attendait. Moi, quoi, 20, 20. Je ne sais pas si vous avez fait des choses.
y compris moi, nawe kandi natwe twembe urumva uko igihe kikugamba ici on contrôle plus rien urumva qu'est-ce qui s'est passé ça fait un an tous les mois de presque deux ans hafi myaka ibiri ngiye gushira tous les mois rero niyo mpamvu iyo uri kuza ukambwira ngo ngushaka ngo liberté ushaka ngo gukontrola jase kwa franchement non n'ubungubu n'abagabo badushize mu gatebo kamwe muri kumva ubuzima bwe mu rugo rumera nta bashaka kudufungirana ngo twebwe tugume mu rugo uri kumva ukuntu uri gusaragurika reba kumva nawe uri sosi ibaze dufite abana batanu ibaze ushaka kumvisha ukuntu ibintu wita ko byoroshye bikomeye ntabwo byoroshye ariko dufite amahitamo ntayo amahitamo urugero umukobwa tuvuye mu Rwanda agiye ku kazi dore matin si tu vas pas travailler si tu vas pas travailler urumuntu uryamira byose trenyamo ntabwo kabyira si tu vas pas travailler demain matin tu vas pas vivre tu mangeras pas dans un mois t'es d'accord avec moi niyo mpamvu société qu'oblige à gukora ariko umwana wo mu Rwanda let's not say umwana wo mu Rwanda ufite nyirakuru wahinze ibijumba ibisozi n'ibishyamba ufite ibishyimbo munsi y'urugo ufite ibitoki biri guhira mu rutoki uno munsi ashobora kuryama demain matin et après demain icyumweru kigashira ari gutekereza icyo azakora mu byumweru bibiri bizaza c'est comme ça qu'aba grand-mère bacu bakuze uno munsi twebwe rero tuba obligé yo gukambira buri munsi noneho bikongeraho ko on n'arrive même plus uyu munsi mbonera uwo mugaramera ugifite ibyo bintu byo kugaburira abana be nk'uko watangiye uvuga ngo amasambu nk'uko ibyo byose bigenda bigabanuka abana bagomba kwishakira amafaranga kubera iki kubera nyine twabaye benshi n'urugero hazemo icyo hanazemo kubera politiki hari benshi nyine n'abandi benshi baturenze bashatse kwikura izindi shose ukuntu bimeze hari abantu benshi cyane bafite ibintu byatunga isi hari abantu bari famiye nka 60 ku isi nunashaka ko abana babo baryama abana babo nta kibazo bafite ariko se bibabuza gukora ngo bashake andi mafaranga n'andi mafaranga tujye kumva ko amajenerasiyo y'aba kirema niyo mpamvu nikubwira ngo bo decision zabo rero kuko bo bibintu kuko bafite iki kuko bafite iki buri muntu akontora ibyo yabashije kubona afite amafaranga niwe uyoboye isi umva reka nkubwire urugero rwa kontore reka nkubwire urugero rwa kontore sibyo urugero urumva reka nkubwire kwa kundi uri umunyeshuri mu ishuri uri shefu do kilasi wenda tuye shefu teni do kilasi ugafata ibyemezo ukandika abashakuje barangiza utuvuga uti maitresse araza mu kanya arabapfukamisha aribyo utegereje tu wowe tite femal wenda unadisputa n'abanyeshuri ni kubandika bamwe bakavuga bati la rsq ya machin ni kubyumva noneho mwarimu akaza akavuga ati ntimuzongere ndababariye ariko ntimuzongere donc toi ce que t'espérais kubaza gukorera ba bana yanusupfe uri kumva urugero nagwaye rero mu isi ukuntu wowe umeze nka sheftel uri gufite ibitekerezo byawe byiza ntabwo navuze ko ari bibi ni byiza bari kandi abakobwa benshi babyifuza batekereza nawe nudukuramo esipo dukuramo icyizere ntabwo bakuyemo esipo icyizere nicyo ejo ntabwo bakuyemo esipo ahubwo ndakubwiye ni cwa ni kwa kundi wa Nelson Mandela barwanya urugamba aujourd'hui ni kwa turacyarwana nubwo bitabayeho kuba yarabikoze bituma birabura badapfa ndabizi ariko ibaze yaba atarabikoze jitu menya nta mwirabura niyo mpamvu ndikuvuga ngo ibyo dukora se bien kandi nkakubwira ni kuraje yo kuvuga ariko ni kwa vraiment ko pako isi iraho hari mieux uko yari imeze ejo isi iri kujya habi iri kuva heza ijya habi kurusha
urumva abantu turi kugenda turushaho kubabona abantu turi kugenda turushaho kuba inyamaswa abantu turi kugenda turushaho kugira imitima ikakanye kubera ubuzima umugore uri guhura n'umugore nta kuba atanga no umugore nimba agukunze akamanza akamenya kumvugira uri kwanga ibyo ndi kubwenya umukabyiga no ntabwo ndi kubyivugira ubuse nyine nk'uwo mugore uwe n'umugabo ntamufate neza ntamuhe iyo keyi uwo mugore ashaka uyu munsi uwo mugore afite shuwa yo kuvuga ati uzi n'ikindi njyewe reka mbaho ndisiri bateye urumva ntabwo nzaburara ntabwo nzabwira kuko hari ako kazi gashobora kujya gukora yesu yego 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 urumva akazi kose ntabwo gusaba kuryamana na shef ushaka kuvuga ko abakobwa bose bahari babuze akazi badakora no batagashaka no abakobwa badakora ni inyanga oya nange hari igihe nagashatse ndakabura urabizi icyo nshaka kukubwira be urumva kera wanyumvishije ibyiza bya sosiyete yubahaga umugore ntibimuvunishe urumva umugore yaba yubatse akaba afite tuva kuri ibyo byose by'umugabo akaba nta kintu rwose yagiraho ikibazo uri gushaka guseka cyangwa seka urangize njye biseri urumva ariko ubu ngubu nawe ubwawe uzi neza ko abagabo mwabaye bake ku isi ntabwo twese twaba abagabo ntabwo kera n'ababi n'abagome n'abicaga abagore mu nzu barabagiraga ariko ubu ngubu dushobora kukureba uri kure nkavuga ati njye wowe uriya mugabo ntawe nshaka mu gihe ntarahura n'uwo nifuza urumva ariyo yamye ashaka umugabo ashaka iyo suje tuzahita ahubwo kera wenda je pense ko ahubwo yahitirwagamo na famiye none ni kubera icyo famiye urazi njyewe iyo famiye ijya kumpitiramo umugabo ntagomba ndi kumwe nawe kandi ni wowe nshaka none se kubera icyo kumwe ngo kera none se utekereza ko famiye yawe ubu ngubu yiyaketa mwa kurusha uko yari kwiyaketa iyo ubana n'uwo ishaka icyo gihe wowe ariko uno munsi ikintu kigoye utari kumva ni uko mbere rohesite y'abagore isete byari biri otor y'isi urumva isi yatekererezaga umugore isi yaravugaga ngo nikomeze imutekerereze isi kera yaravugaga ngo umfami umugore ni umuntu ugomba kubaho agatungwa na famiye akaba eleve ese batagira famiye ese bashwana na famiye ese urumva kera umugore ntabwo yashwanaga na famiye kera umugore ntiyararaga hanze ntabwo wasangaga umugore hanze ahubwo umuryango wigagaho ikibazo mbega sete beaucoup plus sinzi ukuntu nabisobanura nawe uri kumusetsa ukavuga nk'aho wahabaye no ndikuhakubwira kuko amateka yawe ndayabona turabisoma turabyumva bakunda kubivuga uno munsi rero wowe icyiza cyanjye rero njye ushobora kuba muri izo mpande zombi ushobora kuba muri izo si zombi yaba iya kera n'iyo ngubu urugero situwasiyo zihindutse urumva ejo wenda bakavuga ati ubuzima bwarabaye neza ubungubu umugabo ashobora kugenda agakora agatungurusha nasigara mu rugo nishimye cyane urumva nasigara mu rugo nkiyitaho ukajya usanga nsa neza ukajya usanga nagutekeye mbega nkaho rwose tukarera abana urumva ariko se situwasiyo ibaye ko ubungubu imisoro ni myinshi urakora nanjye biragusaba ko nanjye nkora kugira ngo twishyure urugero iyi nzu cyangwa twishyure minerivare z'abana nabwo n'ubwo buzima nabubamo urumva ubungubu umugore ashobora kuba adapte na situwasiyo ariko uwa kera yabura uwo mugabo akore ntakomwe n'icyo kimeze gute icyo kintu ubanza wumve ko kiri deja komplike iyo utangiye gutekerezwa ngo ngwino situwasiyo ngo nayibamo nkaba n'iyi ngiyi ni uko icyo gihe sosiyete yamaze kukwabanga nawe ntabwo iri kunyabandona kuko urumva ahangaha uri kwitekerereza kandi kera umugore yari uw'umuryango ntabwo umugore yari uw'akazi umugore yari uw'umuryango nta kibazo umugore yagombaga kugira umuryango uhari ariko nyine yarangiraga imiryango urayizi bebe urumva sata niyo mpamvu umugore sete miye ko afite plombe iya semiye davare plombe uno munsi plombe
ese utekereza ko ko kasho kujya gushaka kakabura cyangwa se ugahasa ariko ni bura hari pourcentage zingaye kujana ko shobora no kukabona nyamara ku cyo ni kuba negative izo chances zirahari zo gushobora kuba wakora ariko na kera hari chances nyinshi zisabwa ijana z'uko wagomba kubaho nta kibazo ufite seulement kugusha no munsi seulement kugusha no munsi iyo situation iriho uko babonye ko nyine ça va plus loin ça babona nyine c'est pas facile en fait ntabwo umugabo akibasha gutunga umugore wenda par exemple abasanga cyangwa se babona bagore bose batangiye kuba benshi ku buryo nabo bagomba kwikorera par exemple cyangwa se ikaba ari ya sense ya yindi turi kuganishaho ku misoro kuko leta ishaka kwiyahishisa encore plus par exemple bati reka n'umugore agiye wajya akajyaho azajya aduha iyo misoro saba rero muri iyo sense umugore we ni we utakara kuko mbere yari afite ibyo byose sans avoir travaillé urumva yagombaga no kuba yakora n'ibindi bintu nyine mu rugo iwe cyangwa se akavuga ati ni Christine ndafungura YouTube channel njye nganiza abantu ibyo ni ibintu biri normal urumva ariko aujourd'hui t'es obligé de travailler kandi ukajya kujustifia kuri leta ngo wakoze buri kwezi winjije aya donc ugomba gusora aya avant il y avait pas ça n'urukundo ku bantu bakeya babyumva ku bantu bakeya babyumva cyangwa se bafite imbaraga nk'izawe bafite iyo forme bafite iyo jeunesse iri bafite jeunesse ifite imbaraga kubera ko bavutse nyine mu bihe by'amahina c'est normal ni génération yavutse mu bihe by'amahina ivuga mu miguruko ibintu bitoroshye c'est normal ko wumva ko ari isi yawe kuko nyine tu dois t'adapter non urumva ariko crois moi hari abandi kizi beaucoup plus qu'on dit mal à s'en sortir je comprends juste kubera ko ino société ari uko nguko imeze kuko njyewe ndakubwiza ukuri iyo bari kera ntabwo abana bose tubona ku muhanda w'abakobwa babahari ndabizi ntabwo ari amahitamo yawe mu myaka ijana yashize umukobwa mu rugero mu Rwanda yari ikintu kiri sacre nta muntu wamushyiraga hanze c'était impossible byari ibindi bintu uno munsi none kubera iki byahindutse kubera uburinganire nyine bya jambo mu buringanire ntabwo ari uko abakobwa babasohoye uko umubyeyi w'umugabo uko umubyeyi yisambatare kuri ku muhungu ni nako yisambatare kuri ku mukobwa kubera iki cya kibazo nyine kimwumvira amaso yanyu abagabo mwarajya guhindura indoro mwahaga abakobwa kubera ko nyine abakobwa baba bamaze kuba kubita amantunza mu maguru barangije baravuga bati maintenant que vous les avez écoute ndabyumva cyane kubera iki wagize inzozi kuko ndi umuntu nkawe kuki se wowe zigize use n'ikindi none dusubire inyuma tujye ku mugabo none njye ndi kwibaza uri kumbwira ko wowe nk'umugabo cyangwa se abagabo bake navutse ngomba kurita kugira ngo nsiho bibe kandi n'abandi babeho ku bwanjye ni ko kaboko k'umugabo mama ngomba gutunga umugore deja kurama ko naba bidutegetse kwa mu mutwe mari na ya yindi mari ya babaje none bavuga ngo umva ukivuga kuri umuhungu ngo ugomba kujya kubyuka ugomba kubyuka mu gitondo ugomba kuba ingabo ugomba kuba intwari ugomba kuba rukotana sasa ugomba gutunga umugore byitwaga gutunga umugore
ntabwo mbyanze. Ese kuri kumva iryo jambo kera kwari ugutunga umugore. Sana kaya nubwa ujogi ubu ngubu uno munsi ni runaka na runaka bashakanye. Ça fait plus pareil. Non, ça fait plus pareil. Runaka na runaka bashakanye ngo ngo gushakana navuye hariya nayo uva hariya duhurira hagati. Sauf que genzi n'urukundo no. Non, quand tu as dit que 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 akamukundira kwayo bote ke wa kwa ki kukukukukiki abagabo bazanaga umugore kugira ngo bereke abandi ko ba saye nagize iyo myaka saye ubu munyubahe kuko ufite umugore munyubahe kuko ufite umwana ibyo urukundo ntubimbeshye njyewe kera ntabwo kera urukundo be gara kwiyemera ngo dore mbe umugabo nko mubandi nerekane ko nshobora kubyara ubu hari santime usko ubu abantu bashobora kubana batabyara barwaye sida bombi cyangwa umwe muri bo kubera urukundo cyangwa kubera sosiyete kubera urukundo urukundo kuko imitima yabo ivuga ati uyu muntu amukunda sinshobora kubana nta kintu mu byo wavuze nta kintu na kimwe dusoze nta kintu na kimwe nikonga abiye nshase kukumvisha nuko impamvu nta kurenganya wowe nuko uri muri societe wavutsemo ikwemerera ikobrija kandi nange seranye mushoze nange seranye mushoze ariko usubije basi nyuma abantu bakuru nimba hari abagukurikira bazakubwira nuko mu gihe cya kera le respect ku mugore ça n'a rien à voir nuko ngo kubimeze ubu ifo kwikomeza ifo kwikomeza mugakomeza kubaho urumva kera kera nta muntu numwe wakubita we n'umugore Jean Serrain ah si ah oui mais même si bibi na hari se numba ariko no munsi kwa byitwa guhangana ko abantu babiri je pense que je vais dire ou pas urumva muri no myaka ici yabaye ici nta mugore ukigira ubu muntu nagiye hari bamwe ujya kumva ngo baragambanye ngo kugira ngo abantu bajye gupfa il y avait plus les sentiments abantu bose batakaje sentiments ariko ubundi kera imitima y'abagore yari yoroshye yabonaga umuntu akavuga wow uyu muntu umugore wenyine ni wenyine wumvaga ikirimo umuntu akavuga ngo ni ikirimo kima sauf que maintenant, il y a des gens qui ont été en tolérance. Mais il y a beaucoup plus de gens qui ont été en tolérance. Il y a beaucoup plus de gens qui ont la société est obligée de survivre. Il y a beaucoup kwitunga akeneye icyo gitenge akeneye iyo telefone akeneye izo nkweto akeneye ayo mavuta ariko wowe impamvu no munsi ushobora kuba wagira icyo uvuga nuko wenda demain matin on doit tous se sacrifier twabwo tuti urashaka 28 cyangwa 20 tubona icya kintu wifuje sauf que hariya hari umukobwa udafite uwo muntu cyangwa se ufite uwo muntu udafite uwo muntu comment elle va faire kandi cyangwa se uwari umufite ariko wa muntu wamusanze kuko yari amwifuje ko kanya akamuha ibihumbi icumi kuko yari abikeneye ibyo bihumbi icumi bikamutunga ijoro rimwe kugira ngo abashe kuramuka kuko wa mukobwa agomba kwigira ntabwo hari hahandi hakiri sosiyete ivuga ngo hahandi umusirikare agomba kugenda akabona umukobwa mu muhanda akavuga ati nabonye umukobwa mu muhanda muhagarare mwese muhagarare uriya mukobwa agomba kubanza yataha non, non, c'est plus pareil. Hey, encore une fois. Oh, non, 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 ntabwo ari ikibazo cy'umuryango umva icyo kibazo ndacyumva urumva ni ikibazo tukite cya sosiyete si byo rero bakeya babasha dusansortir babasha kugira ubwo buzima ntabwo gufungira n'abakobwa mu rugo ngo turere abana ari igisubizo bake babasha
kugira aho bagera ni kujya kubona kumva bameze nka Christine rwose aragiye ngo ngo sa sortir ngo disembo ngo tu peux y arriver comment. T'as pas de père, t'as pas de mère, t'as personne autour de toi. Ou bien, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Iyo ni ya espa ukurema mu muntu nka kwa kundi buri kumwe umuntu ari gutemba mu kwa nka kwa kundi cyose nta usage no ntabwo ari byo mvuze ndavuze ngo ahubwo babandi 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 bagenda bakajya babasha kurya akaryama akarara mu nzu akagira te ejo mu gitondo akabona itike yo gutega ntabwo ko ari umurengo utuma mvuga cyangwa se ko nasubije jambo na jambo no harabana be uno munsi ari incapable de trouver même un téléphone kugira ngo abashe kujya gutaka ibyo bintu ndabyumva rero uno munsi ndi ko ntaje kuno gose ngo abone umukobwa aragiye ngo ngiye ngo ndani meze gutya ngo uno munsi meze gutya no harabana bata tutanumva bataka kuko badafite aho batakira ibyo ndabyumva alors essayer de comprendre que ici il kuba mbi kurusha kandi ibibazo biri muri isi ntabwo ari twebwe tuzabikemura komwa ntabwo ari twebwe tuzabikemura kuko abantu bose bafite umutima wo gukemura ibi bintu abantu bose mbese buri muntu wese ari kwiporta garamo ni kumva ko yaje ku isi kugira ngo agire intege no isi yamaze kuba pori il faut laisser reka mbwire iyo ugira iyo mentalite yawe iyo ugira ibyo bitekerezo byawe cyangwa se nawe ugize ibitekerezo ni juste ko ntaho wagera ntaho wagera ntaho wanavuka wanavuka ntibyuka siko badashya ni neza kuko ni kwa kundi turi nyine icyo ndi kukubwira ni ukwirinda kujija rubanda ngo ruriho gutya urumva isi itugejeje ahantu hari plus compliqué tellement que tous les moyens nécessaires zituma ubasha kuramuka ndikubyumva ko hari abantu bahangayitse kurusha tutananzi ariko ejo aramutse abonye ikintu kimuzamura icyo gihe yazamuka kera hari niva atarengaga nicyo utari kubarebaga ari kuri iyi nivo ngo ntabwo ari nivo rimwe ubu abagabo bakagenda bakajya kuri nivo icumi tuvuga ngo umwirabura wa mbere ngo Obama ngo yabaye ngo perezida wa Amerika abirabura bakazamuka Amerika Il est là, le mec. Kuba uburiwe bisobanuye ko ubuzima bw'undi buri uzabamiye kuko hari icyo wakora hari ikintu nkubwira ikintu nkubwira kandi ababasha kureba ibi biri babyumve ntabwo kumva ndabona izabone babyihanganire ariko ibi ni ibya twagomba kubivuga ikintu ndi kuvuga hari abantu bahangayitse hari abakobwa hari abahungu bari mu cyobo tutanazi mbega babaho ubuzima bubi mu bigubi ariko icyiza ubungubu ni uko uramutse abashije gufatisha urumva afatisha bikamarira icyo abandi igihumbi basigaye niba ugomba kumenya agafasha n'abandi azi neza kubera zaho yavuye azi n'abandi bavuye ahandi urumva ahete tushoza done wirirwa utanga buri gihe wirirwa reka tureke kuvuga ku bantu deja uwo muntu ubu ngubu umukobwa nimba hari umukobwa uhangayitse n'ubuzima bubi
ejo amahirwa musekeye reka tuyita amahirwa reka ntabwo mvuze ngo azasekerwa ngo ndabizi ngo nabibonye no amahirwa nduvuga agize amahirwa ki agasurvive agize amahirwa tuvuga agasurvive ejo akabona umuntu muri iri shuri yahiga kera hari ejo atashobaga kwiga ejo abonye amahirwa yo kurangiza reka ni process ni process abonye amahirwa yo kurangiza iryo shuri utuzi turi gutanga abakobwa ureka be Ni muri iyo jambo ugasanga umugore nawe biriwe bamutuka ku kazi atashye mu servo ingana gutya n'umugabo separe atashye afite servo ingana gutya ugasanga kumvikana mu rugo nanone c'est compliqué ugasanga ama divorce à gauche à droite beka hari ibintu byinshi cyane twebwe dutekereza ko byaje ari byiza pour nous ariko birushaho kudusenya ugasanga nibyo birushaho gutuma ugasanga nyine niyo divorce ihawe agaciro kubera ko wa mugore rwango kubera iki sintagende ejo nkitunga ariko keri yave pa umugabo yaravugaga ati umugabo ikore yaravugaga ati foko ngumisha abana kwa se nkagumana nabo kugira ngo ibibazo tukabishakira umuti ariko ubu ngubu ushobora gusanga hari nk'ibi nk'ama divorce abadashingiye ku kintu gikomeye kugira ngo juste kuko umugore akeneye independence ashaka kujya mu kabari cyangwa se ashaka kugira ngo azajye afata abana ibi fois par semaine c'est des choses comme ça niyo mpamvu ibintu byose uko byaje atari ko umuntu agomba kubifata byanga byakunda biba bifite ikibi cyabyo
ariko kuri côté ya société cyangwa se kuri côté ya leta cyangwa se kwisi yose icyo bo inyungu babifitemo response nuko nimba mu rugo hasoraga umuntu umuntu no munsi hasora abantu babiri donc mu buryo politiquement ndumva forcément nisihinjira amafaranga ariko abacakara hantu nimba hari umucakara umwe mu rugo ngo harimo babiri nuko nuko numva ibintu ntibagira umuntu byumva nabi ariko wenda nimba afite ibitekerezo ntimwibagirwe kubisiga munsi yo kwa Christina ubwo babe ukoze resume yawe ndacyakora ingaruka z'ingo nk'izo zitabashije kugenda neza zatumye abagore baba obligé kwirwana urugero nanjye nkavuga uwanjye umubyeyi wanjye yabaye obligé kwirwanaho wowe wakuze ufite mama na wabonye papa na mama wenda ntimwama njyewe wifuzaga ariko njyewe none papa sinigeze mumenya nuvuga umva njyewe ufite izo ndangagaciro wakwiye mu rugo nanjye izanjye zanyigishije kwirwana kuko njyewe uwo papa ntiyari ahari rero mama aba yagombye kubyishakamo urumva ariko ndacyaho turimo wowe uvuye kuri urwo ruhande nanjye mvuye kuri uru nguru ubu tugomba guhuza tugomba gushaka ahantu urumva ibyo byose twigiyemo ababyeyi bacu baciyemo tubihuza tugashaka balance tugashaka urugero you know ku buryo wumva ko nawe iyi sosiyete OK, ariko nanjye mwumve ko abo batabaho neza. Murabibona ko dukomeje tutabaho. So, musiki utekereza byanyu hano hasi, video nk'izi tuganira igihe kirekire wenda ni ibintu wenda bizakomeza biza rimwe bizajya biza rimwe na rimwe mbashe ngize amahirwe yo kubona babe mu rugo tukaganira turi muri mood yo kuganira tugasangira ibiganiro twumva ko namwe dushaka kumva ko namwe mutekereza tuzajya tubisangiza namwe so stay tuned mukande subscribe murebe n'ibindi bitandukanye twagiye dukora ndabisiga hano hasi ibishyashya ibitari bya kera cyane yaba ku rukundo yaba ku kujyanye n'amasosi ibintu byinshi twagiye tubiganaho hagati yanjye njye nawe n'izindi video nkora njyenyine zirahari of course musure ukande subscribe ukurikire social media zacu njye ni Chris Hoza uyu ni Abe Workouts ndazisigaho hano hasi ujye nidukurikire kuko listen turaba entertaining hano nta kibazo listen ok babe turabakunda cyane Ramadan nziza ku bayisilamu Ramadan nziza turi kumwe ntabwo bari kurya ubungubu saa yine z'ijoro baba bagiye kurya. Bon, turi kumwe, peace out!